kugura ngo twagiye muri twagiye twagiye rero nidatse dutangire muri Rayon hari miki hari miki ari ho doye ku munsi wejo nyine bakoze ya selection babona abana ariko ntibara determine ngo umubare n'uyu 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 ubwo urumva nakazi ka Kayiranga Batista hakaba rero hategerejwe inama twavuze ya komisiyo y'abaryari umunsi cyangwa ejo ntabwo bara confirm president ngo aracyari aracyahuze yo gutekereza noneho uburyo bw'imigurire y'abakinnyi bagutse babandi uru wa gatano bariga ba nyakaka muba mutekereza ko noneho bakenerwa yego aha ubwo twageze muri Rayon sport na n'ibindi sinabindi ufite ariko dukurukamwe kwazwa twirukansa gutubwira ngo police ngo tumwe tuyireke ndenumvaga muri Rayon ari mu byici gusa na none twagiyemo ubwo twagezemo none se kose muri ariko transfer iyo zicyuke mutanaza tuvuze none ndasi kinatamenya transfer iyo zicyuke amakipe aba yahagurutse ariko arahagoroka ubu Rayon rero ndakubwira tumeze bitatu muri Rayon sport rero nyayo Rayon sport yavacitse itelefone yayo ihamagara uwohoza ari umunyamabanga wayo rero ndasi mwarakoranye wa muvuze izina rye umunyamabanga wayo uwohoza ari umunyamabanga wayo gakwaya se oya uwi Buganda rero ndasi aramuzi ntawe nzi None se murumuna wabo duyitwa nde? Eh wa ndo akwa. Aba munyamaka. Nsi nago yabaye umunyamaka wa Rayon Sport. Ariko ntago umunyamaka. Yabaye umunyamaka waje. Eh yabaye waje. Nawe wohoza ari umunyamaka si wona kubwiye. Reka sinago namwibukaka. Na ariko si umuntu wakoranye se. Rayon Sport rero mutanze. Yamwamagaye, yamwamagaye. Mbere yuko ugera kuri iyo telefone y'umunyamabanga. Eh. Uruganda rwahagurutse score. Ruravuga ruti Rayon. Dukeneye ko mugura abakinnyi mwigereyeho bakina mwabonye mwaganiriye mukabaza discipline records mukabaza bya signing fee mukabaza performance yabo muri sezo uko byagenze score yateguye amatike atatu y'indege ku bantu batatu bagiye guhera mu bihugu byo muri iyi region yacu bari buhaguruke muri iki cyumweru nta gihindutse Ibwira Rayon Sport ngo mudushakira abo bantu batatu mwizeye bari bubafashe muri transfer sinzi niba ari Batista niba ari Migambi niba ari abandi ba Matici niba arabishyiraho muhere mu gihugu cya Uganda ngo mutangazaje na baraza kumbwira yo yandafite y'ibyo bahamaga nyine nakubwiye ngo n'umuntu muve Uganda mujye muri Kenya Premier League izo nizo champion ebyiri Rayon Sport igiye guheramo score ishyiraho condition Bati dukeneye babakinnyi barangaje imbere abandi top chat batsinze ibitego byinshi muri ibyo bihugu cyane cyane mu myanya y'imbere babakinnyi bazwi muri icyo gihugu dushobora kuzakira ku cyapa cyacu kigatuma zanzoga tuvuga ngo bari bari kuzimura kazima score yabihaye oya ni condition ya bahaye score mbere yo kujya muri icyo gihugu kwanze burundi rubanza kuko champion zo zararangiye umva cyambere cyo iyo muri Uganda yararangiye iyo muri Kenya yararangiye umva cyambere cyo Rayon ntabwo ira decide abo bantu bari buzamuka yego ariko bazamuka bagira ariko umukinnyi mwiza rero ridasikira ariko kuzamuka ubanza kudecide kuko ukurikiza uko champion iba yararangiye ubwo nibyo mutangazaje birahura nibyo mutangazaje hari abantu bareba champion ya Uganda reyigira inshuti Uganda reyigira abantu ahantu hose bati mujyeyo murebe uko champion ya Uganda yagenze mubaza abana batekinisiye ba Uganda bababwire bati uyu mukinnyi ibi nibe ABCD ati nagurutse karite nizi hanyuma uwo mukinnyi muganire nawo muveyo amakuru hari aravuga ko Uganda Rayon Sport ishobora kwakura abakinnyi babiri Kenya umukinnyi umwe abandi kabasigira West Africa Kenya ibya ya umunyezamu ariko score yababwiye iti umutoza abagaridiye umutoza abagaridiye yego yamaze kwigabayo abandi bazamusangayo abereka bakizigenza yagiye sagiye gushaka abakinnyi cyangwa yagiye mu kiruhuko bamwohereje bambwiye ati tuzagusangayo yedushakire nubundi nuwaho ubwo yagiye nuwaho nyine ntago bizi se ko kiriho nyine yagiye tunga abanyakenya kiruhuko we yayifashiriza kuza nayo bazamusanga yo bakamunegosiya ariko ntago bamutumye bya transfer ariko yahamagaye uwitwa murakabye Faruku ariko nuri zuragyanga inkuru tuzivuge gutere uni das zigwira cyuje ko tubiye kore Rayon Sport yahagurutse rega muri kandi ubwo kwa gatanu ko muri Rayon da muri transfer amakipe yahagurutse ubundi Faruku ndakubaza ni ryari batamuhamagara none se nijye barangiye bakabiregagiza ni ryari Faruku atamuhamagara ntago ntago niwe barangiye bare
Niryari Faruko Tamare siwa ba confirmer ngo ati numugeza mwiza. Niryari Faruko atavugana na Migambi. Nyinde no sense wa izwagarutse muri transfer. Migambi se izwagarutse muri transfer. Faruko ndagwebanye na Batiste Bugande atozayo. Niryari Faruko abantu batamuha. Siwa ni muri transfer se. Bamamagaye nyine. Muri ne? Ari kubikabiriza cyane. Ariko nyine ariko nyira kugiye ngo bari baramwirengagije. Kubera ko ubuyobozi nabo ari muzi ariko agarutse abanyene yo nge nabyumvise neza nk'umuntu wicaye nabo nidasaragira ngo ubivuge muri yito cyakiri witwa Peter Magambo andikamo guhamagara hamagara andika witwa Peter Magambo. Peter Magambo ni umuswa cyane muri iki gihe andika muri axe kugira ngo noneho bikorohere Peter Magambo. Peter Magambo yari ari muri ya KCCA nyine nayirimo nayirimo buretse nyine buretse nkoro yaho none urabye ubwo mutangiye gucuruza muranzo oya sindi mu by'ubucuruzi kandi nkubwira ngo Peter Magambo w'iki gihe ni Magambo koko none se nta kintu kirimo Peter Magambo yari wa 2020 oya namurebe fasike zena ko zanditse nta kintu kirimo Peter Magambo yakinaga nabitwaga ariko mutanaza nanjye amakuru ufite rero ntabwo iratangira kuidentifya izina kurindi uretse ibanze bugande ije kurambagiza abakibangaye urabihubuye Peter Magambo uganda ngo irashaka yo babiza amakuru wo muri axe santarari ubundi utari Peter Magambo kidega kidega mu rwamagara ejo kidega wakinere Kidega kwa tamu bashije harya niwe bitaga jaja oya jaja Jackson Mayange Jackson Mayange urumva Peter Magambo azumureba rimwe n'emetera afite aramureba se mete nze wari ndimo akaserega urakazana akintu kimwe wewe ndewe agomba mutangazaje aje gusimbuka urukiramende Peter Magambo vuga ndamuzi rwose Uganda nanjye nubwo twatangaga n'abandi baje muri statistique twaundi Samuel Gato yakurikiranaga yakinaga na ba Samuel Gato Gato arangira ariko Peter aracyarimo na ba Brian watamwirukanye Brian inde cye Brian inde mu kabyaramo Brian ma Brian inde kanze muko debero Brian uvuka nawe wari wazamutse neza ari na mutoya yazonze isigari bakina muri muri Uganda yari yizonze witwa Brian nyakasani mu kabyaramo ahebo Brian ahebo ataka uyu nawe yaburi inde uyu nawe ntakikirimo yarapfuye ni nkabo ba Peter Magambo ye barapfapfanye ubwo rero niba Rayon Sport yifuza Peter Magambo keretse niba ari wo kuyibwira amagambo wa mugani nk'uko izina rye ribiga oya bo Rayon ntabwo iratangira kuvuga abakinnyi ntabwo iratangira Rayon ntabwo yagiye mu bakinnyi ariko zanundi nanone nkubite mbangura nge nkubite hasi naza kugusubiza oya ubwo wavuga bitwaye neza nyina Peter Magambo ntakajyamo kana kina zanundi nakubwiye ngo zanundi ikibazo cyawe ariko abo mutangazaje avuga bimenye ko Rayon Sport ntabwo iratangira kuvuga izina kandi mubwira ngo hari aho bayirangiye icyo score n'abazajyayo ntabwo irabamenya icyo score yavuze iti yababwiye ati dufite amatike atatu y'indege bahamagaye abantu kandi iyo turavugana keretse niba umuntu yirokritira ku giti cye cyangwa se akavuga ikiriho iyi weekend keretse niba ari bya bya cyumweru barazamuka keretse niba ari bya bindi bya Rayon Sport umuntu ashobora kuba avuga ati ngewe rero nidasi nanjye ndi umuriyo kandi ndumva mfite akayihayo ko kumva ko yakwitwara neza nkahita ntangira kuyirambagiriza cyangwa se kuyitekerereza ariko iyo ubwaye itaricara ngo ivuge iti twebwe twafata aba naba keretse bibaye ari ibyo byo muri aya makipe y'abafana byo bibaho umuntu akavuga ati njye nifitiye ndumva nanjye nshaka kurangira Rayon Sport kandi ndumva rwose nayirambagiriza neza reka ntangira nyitekerereza abakinnyi naba nk'abo ba Faruko icyo cyo nanjye ndi uwo mujyo nawemera ariko ubwo Peter Magambo nshyizeho agasaraba k'umutuku Mohamed Shaban Ramos ni mwiza arimo Mohamed Shaban irashaka mu bantu rwanugwa ariko n'umwataka w'ikimoso cyiza cyane Mohamed Shaban yakina nimwe simwe cyane ibumoso imwe n'indi Mohamed Shaban yose si chaka giye kujyamo cyane ibyo byaba amazina ariko hari utuzina turi kugenda tuvugwa ariko utkoreyo ntabwo iradushyira hanze oya burya nayo oya nkuko mutangazaje avuze Peter Magambo nawe zana Nyuzamitoroshi weza kwiki njewe makuru maya abantu Peter Magambo baba mutegereza abantu batatu ba Rayon Sport barahaguruka hano ni nabo bazajya Kenya bashobora kumusangayo ariko reyira hitamo abantu batatu igiye gutoranya ntibari ba Migambi n'abandi ibohereze Uganda ibohereze Kenya ibya West Africa izabijya mu nyuma ku buryo bababwiye bati mukubite mubangura muveyo muzi amafaranga ibyo aba agent basaba discipline yabo bakinnyi imvune zabo mubaririze mwigereyeyo bababwira ati uyu mukinnyi niba ari Paul Were umari cyumweru mu kabari niba amaze imyaka ingahe yaravunitse atagikina mukazana umuntu ngo ni Paul Gomis n'iki mugende mumenye iby'umukinnyi izo ntumwe eshatu zirahaguruka iki cyumweru
Ubwo rero abo bapita amagambo bamutangaza agiye ariko n'utundi tuzina turahari twanditse mu bajanja aho ngaho ubwo reka dutegereze rwose nyuza mitorosha ariko ntukanyuze itorosha hamwe ngo handi nugere yunyuzeyo akera banyu muri kicaga gikenyeri iyo babaga bashiriwe n'agatadoa peteroli yashizemo ahandi unyuze itorosha ahandi unyuze igikenyeri muri ibi bintu bya transferi hari igihe ubaha Papolisi kwari washyushye. Ubunyamabanga. Papolisi kwari watukumbye. Ubona genderaga kuzo mutangaza ajya mbwira. None se we nakubwiye ngo pita magambo kavuga ati ntashoboye. Nuko ari kuvuga uti warashoboye. Ngewe umureye yigeze kumbwira ikintu atari kugiceceke kandi kigiye kuba ndambwira nti ntago ngewe ndi. Ntago ruri rwanjye rwose. Kigiye kuba se. Ubona kutari bugihagarika kandi kigiye. Izo za reyo reka tubwira abantu ko mu cyumweru gitatu tuzazikora. Oya nejo tuzabavuga. Sawa ubwo bishakire nyine na sawa. Nibyo muri Rayon Sports ubwo sibyo ngibyo twaba tuvuze. Gatwaje twibutsa abantu ko Esperanza Moteri Rayon idansa uburu karango rwahumuye rwahumuye. Mbere y'ibindi byose nyaboneka tuhadukore no ku gafaranga. Bimeze bite muri Esperanza? Yes, karango rwahumuye bitewe n'amafunguro babategurira. Y'ubwoko bunyuranye kandi bakayategura mu buryo bwa gihanga za brochette akotsi k'abatabazi gacunca umukari ya kwirebero burya kari akotsi ka brochette zihumura kako funyukabo n'akabatabazi eh mucoma n'uwo vita ikintu arimo aragenda sigasiga akoza hari akoza mu birunga kugira ngo abakobwa niga ubwo ni biboyiro za boyiro za boyiro tubenzi turahari Leonidas nakakubwiye n'ubwo utagakunda hanyuma hari chabarara ni inyama iryoshye cyane hari igiti Bantu baragikunda ati giti cinsa turire rwose ukivangamaga n'ibirayi ngo ni runini tukurushyira ku munwa ngenyine umukobwa ngo agatumiza ibiti bibiri baravuga ngo umukobwa umara ibiti bibiri abari akandana hanyuma ariko bakanavuga ati n'amacumbi nayo ni meza nibyo kunywa nabyo bibahari ibisembuye n'ibidasembuye kandi ku biciro byiza nimuhamagare rero kuri 0783 5711 hanyuma ushaka kwinaga yo kugira ngo ahategureze anniversaire n'ibindi biro bitandukanye ni hariya igikondo imbere y'amarembo y'ishuri rya Petit Prince uva kwa rugendo kuganda kwa 2024 aha turi kumwe kandi na Gorilla Games Gorilla Games irakubwira ko uyu munsi ari umukino w'ikipe ya Bayern Leverkusen ndetse na Atalanta wa ubetinga ibikubona ibyiza cyane hari amasoko menshi nakubwiye ngo Gorilla Games niyo igira amasoko aruta yandi hano hose nuko ngo amasoko nko kuri match ari amasoko 716 amasoko menshi rero birumvikana ubwo rero nawe iyandikishe muri Gorilla Games niba nta konti uragiramo cyangwa se niba utaratangira kuyikoresha kandi akanyenyeri 878 urwego niba urengeje imyaka 18 urabanza ubibyemeze rwose hanyuma uhita ukora ukora umubare w'ibanga wawe kabisa ugizwe n'imibare ine uzajya uhora wibuka uzirikana niba uzajya ugufasha kwinjiramo no ku bettinga aho ngo bigende neza wanaca kuri internet rero ufite smartphone ufite ni mashini kabisa ugaca kuri www.play.games.com bikagenda neza kabisa yes reka Cyeshe wari ugiye kuvuga nabandi nabandi banze nibutsa abantu bafite amamodoka amamodoka bajye kogesha mu modoka muri auto save reka bari yomeraho kubogesha kuri ubu ngubu rero bagufite service z'isuku n'isukura ku modoka z'ubwoko bwose neza kandi mu buryo bugezweho vuba vuba imodoka yose tukozeho umwanda uragenda ugashira n'amapikipiki amamoto ni ikinamba gihari neza cyane rero baragufasha no mu zindi service zirimo gukesha irangi ry'imodoka inyuma aricyo bita simoniz ndetse na labing kuvanaho udushabure ku irangi ry'inyuma ku modoka twoza moteri twoza amatara twoza ibirahure by'imodoka dukora steaming twoza imodoka yose full wash kabisa aho ngaho rero bimeze neza cyane dukorera hano kuri station engine sunatibe murahabona rwose hano hanini imodoka agira ngo wagira ikibazo n'ikinamba kijyanye n'igihe hafi ya classique hamagara kuri 0784 5523 37 dukora amasaha 28 kuri 28 yose kabisa ikinamba cyiza cyane muri auto save hanyuma hari na ikaze andirand cruiser shop ubwo namwe mbwira abantu mufitemo modoka mushaka ku tayarisha ari mu gatsata murabizi nimbo bajanja baho rwose babikora neza cyane iyi kaze shop irakubwira ko ibintu bimeze neza cyane rwose imodoka yawe za modoka za ancien modèle kuzikubita bakazijyana vu modèle new models ikavamo imeze neza cyane amarange rova ma vewiti zose za Kia yijyane hari ya maradio baragukubitiramo umuziki imodoka wumva mu muziki kwerekera ukavuga uti ni modoka hamagara rero 0788 3639 33 iyo nimero iragufasha neza bigende neza cyane kabisa
Hanyuma rero Leonidas dukubita tubangura dusosa aho ngaho. Dore mu tugiye kubita tubangura ariko naho bizatsaba ko tufata umwanya munini tukanyuzamo itoroshe kuko ibibazo biriyo nibinini cyane ndetse kurusha nibyo ngibyo zozo zatangiye kugura ariko ikipe yitwa Kiyovu Sport nayo irababaje cyane niba ariko nabyita. Ese baba mwanyu ntago baje. Kandebe neza. Ntago ba yaba baje twabimenyeritse ntari yose. Ndako banze made nini ntorere gasugira ngo ntiyaba yangeze. Aje numva yaba yaje inyakuye. Ndani hacho fakureba ariko itugaruka ariko mu gihe ukijya kureba tubangura rero ubwo twageze muri cyo hari hategerejwe inteko rusange y'ikipe ya Kiyovu Sport kuri iki cyumweru ariko inteko rusange ikaba ishobora kuba yapfubye cyangwa siri bupfube irakemangwa ndebera ko Hemedi yaje irakemangwa irakemangwa kubera iki rero irakemangwa icyambere inteko rusange uvuze ko nubwo yari yatumijwe mu kajagari ntabwo umuntu yaba yibeshye yari inteko rusange batekerezaga ko yari kurwanirwamo ibintu bitandukanye birimo ko Kiyovu Sport yakoze nyine mu uyu mwaka gutanga ya maraporo bya bindi byinshi bikunda kuranga inteko rusange z'amakipe cyangwa se z'amafederasiyo iyo barangije sezo kureba uko umwaka wagenze banategura birumvikana n'utaha ariko noneho bijyanye nuko umuyobozi w'ikipe ya Kiyovu Sport Association wari watowe Ndorimana Jean-François Regis yeguye uwitwa Karimu Mbonyi Muvunyi akajya mu mwanya we nyine nka vice president kuko akenshi amategeko bavuga ko iyo president yeguye vice president asigara ayobora yaktinga byagateganye ubwo bavuga ko rero bagombaga no kuzuza imyanya muri iyo nteko rusange ariko aba rebera ibya Kiyovu hafi aba yitekerereza cyangwa se abahihibikana bafite ibitekerezo bareba kure bakavuga bati twaba twihuse cyane muri aka kanya gukoresha inteko rusange kuko hari ibyo tutabonera ibisubizo ibyo ni nk'ibi mu byo tutabonera ibisubizo harimo guhita tubona umuyobozi ubereye Kiyovu Sport wanyawe muri iki gihe twaba twihuse bati twaba twihuse ariko noneho Karimu nawe akavuga ati njyewe ndumva nakwegura bati ariko se Karimu wabaye ubigenjeje gake gakeya tukabanza kugira bimwe dushyira ku murongo ugihari birimo gushaka uburyo ki twasohoka muri ibi bibazo bijyanye n'ibya FIFA n'abakinnyi tutarishyura amadeni tugakora lobbying tukareba uburyo ki tubona ayo mafaranga hanyuma tukaba twabona uwo tuzaragiza Kiyovu Sport mu buryo butworoheye ibyo ngibyo bikaba byaba Nanje ndumva yaba yihanganye igihe kinini yabanye nayo muri sezo yose nabaretse bimwe bijye ku murongo kuko Faustinho muri uru Rwanda rwacu muri uku kuntu amatora y'aya makipe yacu akorwa ndetse n'imiryango imwe n'imwe kugira ngo haboneke perezida w'umuryango runaka cyangwa se wa association runaka aboneke nuko haba habanjeho icyo twita lobbying senze icyo nibukemera cyane byanze bikunze kugira ngo haboneke Juvenari kugira ngo haboneke Jean Fideli kugira ngo haboneke yewe na Richard Karasira na Colonel Richard Karasira wa AP nuko haba habayeho lobbying ntabwo ntitwari turi kumwe twibukiranye uko hifuzwaga ko hajyaho wa wundi ntareze kuba mu lobbying none se siyo ndi kuvuga kwese yirukana iriya ni lobbying kugira ngo haboneke ariko yo biramufite avuye muri Canada kugira ngo habonekeho umuyobozi wa association runaka nuko habaho lobbying iriya se avuye muri Canada iyo lobbying rero ntago yari yigeze kuko ntago bari babikoze neza uwo muri Canada cyangwa ntago nabo lobbying mpuzamahanga ijira aho cyo babayobozi ntago yamwemera uri kuvuga uwo muri Canada ntago yigeze avuga ko ashaka kuyobora Kiyovu Sport ni umwe mu bafashaga Kiyovu Sport agafasha ubuyobozi buriho ko yavuze se mubanze mukemura amadeni z'iyo buri by'abakinnyi icyo gihe ntago yigeze akivuga cyo ntago yigeze uramuhakani ahubwo we icyo avuga nuko avuga ati nimureke tubanze dushyire ibintu ku murongo ndebe uko bimeze Luise zaje abavandimwe wababuze se nakarekare ba no kwambara kubona babonye itaki ba bakituramira bakicecekera ariko noneho dore ikibazo aho gikomereye ubucyo ni cyambere n'abantu bakwiriye kumenya ngo ese nubwo abantu bari kwisiritsimba bavuga bati ariko niyemeye kugura hari ikipe zishobora kuzisanga zitanabayeho umwaka utaha ngiye uko mbibona
wa mugani babandi bahibikanira za sanerize bakisanga sanerize igarutse wowe wayisezeriye wowe licensing izazirukana ejo bundi arizirukana hari club licensing yazirukana yo yazirukana yo sicyo kibazo yasas hakaba rero ikibazo gikomeye cyane hakaba bandi ubwo ndi kunyuza mitoroshi nigendera bari muri ubu buyobozi kwe wayurasha urashonje Chari radu tukwa rumuntu mwoka bya. Gafaji nawe ni hata. Sasita sirageze. Sasita ni vandiri vatara. Gafaji atari gushusha bira bya police. Shusha ari kuvuga nibi. Na bivuga birangira. Uza mutoroshi. Ibindi bari ibindi ngiye kuzanira. Aho dukire kuzabifatira n'umwanya munini kuko mwabantu mu Kivu Sport bari nyine nabi. Bagira bahunga se. Tuzaba tumwe. Akaba rero ikibazo gikomeye. Cyabari muri ubu buyobozi bw'iki gihe ndi kunyuza mitoroshi nigendera. Bari kuhibikana bashaka muri ibi bihe bya transfer byageze. Kuyiba kuyiba bagurisha babakinnyi bamwe na bamwe nyine bagurisha ariko nako kugura bemerewe kubite tubangura babanje se bakatanga amafaranga yo kugura abaya bemerewe tubanze tuvanemo twigendere bya cyacumicyacumicyendere bazatoremo abandi bazasigara bagigabura cyacumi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 cyac